ibyo abdizera ko mumeze neza cyane mwese abakunzi ba IBM TV cyangwa ibyamamare TV ya murabizi nyine tugenda tuganira n'ibyamamare bigiye bitandukanye iruhande rwanjye none uyu munsi muri tugiye kuganira nawe we twamwitaga kera umwami w'imihanda cyangwa King of the Streets bimeze gute mze nisaba nari bikabisa ibintu biragenda ukebuke tu ya umwita DJ Bob we umwe mu bagabo bagize uruhare rukomeye cyane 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 kandi cyane mwiterambere cyangwa mu kuzamura abahanzi bakomeye cyane mu Rwanda Bob amakuru y'iminsi ko tutari kukubona cyane ndahari kuba mari bwo ndahari ariko gusa nari maze iminsi ari byo mugiyemo n'iki byose ari kubona ndahari njyango no mu gihe kitari kinini cyane muzamura ndumva nshaka kugaruka muri game ya ubuyobozi bw'imihanda se babusigende ko imihanda ndahari ngenyewe United Streets Promotion nabizi ni ikigo gicuruza umuziki kwa promotion ku bintu by'abahanzi n'iki byose urumva rero ndahari ntago ngiye navuye muri game ngo nyige kure ndahari rwose nimuzagira ikibazo igihe cyose icyo mwanyipfuza icyo ari cyose rwose mwambona urumwe mu bantu bagize uruhare mu mwiterambere ry'abahanzi benshi bagiye batandukanye hano mu Rwanda ntabwo twatinya kubavuga benshi babaye ibyamamare ba Medi ba Ben ba Kate n'abandi benshi na ba Miss Juju n'abandi bara bose baguciye mu maso cyangwa promotion zabo ni wowe wagiye uzikora Bob icyo gihe byari bimeze gutubo icyo gihe byari byiza cyane ntabwo byari bimeze nk'iki gihe kino gihe urebye byari vanze game yajemo abantu urebye batandukanye n'abari bahari ku gihe cyacu wawo ku gihe cyacu twe twakoragwa umuziki twatezaga imbere umuziki dufite urukundo rw'umuziki ariko abantu bari mu uyu munsi n'abantu bafite urukundo rw'amafaranga cyane kurusha urukundo rw'umuziki n'abantu bareba amafaranga cyane kurusha umuziki ari nabyo byatumye nsa nkuvuga ati reka njye ku ruhande ndebe ibyo bakora ndebe ko ari ikintu bandushaho cyandi we ko ari cyo wenda nabigiraho kindi gishyashya niba ngombwa wenda nzagaruke mfite n'ibyo wenda ngomba gukosora byo nagiye mbonaho ya ngira ngo mu byacu nuko byari bimeze ubu ngubu se urambwira ugira ngo ubanze nabo ubarekere ikibugu rebe uko bitwara wabonye bo baritwaye gute ibyo nakubwiye nibyo nakomeje nkomozaho nawe ni abantu bariho kugeza ubu ngubu abenshi udafite amafaranga ntako yagufasha kandi kindi nanone usanga nanone abantu b'ubu ngubu kuri ubu rebona nta mpano nshyashya ziza cyane ngo zizamuke zitumbagire n'ikintu cyane nikigiye kungarura muri music cyane muri game neza nuko abo twafashije mu gihe cyacu kugeza n'ubu ngubu nibo bakiri hejuru urumva bivuze ngo hari izindi mbaraga wenda twari dufite hari ikindi kintu twari dushoboye twakoraga gituma kugeza ubu ngubu abo twari turi kumwe twafashije A A Z aribo bakizamuka ubu ngubu numva ngarutse muri game bikamfasha no kuzamura impano nshyashya nkashyiramo imbaraga nk'izo nashyiragamo mbere wenda ketse ko wenda hari ubwo bidashobora gushobora gukora inshingano nyinshi numva hari ikintu byatanga ya ubu urateganya kugaruka mbere wari promoter ubu urateganya kuza ufite studio nanone nkuko wari ufite mbere cyangwa wahinduye strategy y'imikorere nge ariko nkuko bizi mfite studio niyi turimo ni studio ni ya record ngira ngo urabibona hano iyi ni record ariko na studio yindira nubwo idakora neza nkuko mbishaka ari kirahari no kuvuga ngo nge ntago nigeze mbivamo iyo mbivamo sinari no kuba mfite na studio iyo mbivamo sinari kuba ndi no muri United iyo mbivamo hano nari kuba naragiye nko muri America naragiye za Australia hariya mu Bwongereza hariya abashuti banjye benshi babishatse ko nanagenda wenda nibikunde kwera wenda izindi nshingano nari mfite ariko no kuvuga ngo ntago nigeze mbivamo ngo ndeke kugira studio no kuvuga ngo ndashaka kugarura studio nshaka kugarura studio imeze nk'iyo nari mfite mbere ku cyifuzo cy'abantu ntabwo ari ku cyifuzo cyanjye ahanini ku cyifuzo 90% by'abantu bagiye babyifuza abantu bagenda bambwira ati Bob ugira ugaruke iki byose ntabwo tukibona dushakira ibintu ntitukibona amasidi ya original waragiraga ntitukibona bya bibanza by'abasaniye bamanifi iki byose ngira ngo nibyo nshaka kugira ngo ahanini ngarure gera kubagurisha ibibanza ubwo navuga ibibanza abantu bari muri game icyo gihe murabizi kuri ibibanza byare ntabwo byikoraga
ubundi buriya ikibanza cyaguraga menshi muri kiragihe cyaguraga nkangahe ikibanza nago cyarenzaga 50,000 ariko nanone ntago bose ariko wabagurishaga ibibanza mbese byabaga nanone byari nka promotion cyane byari nka promotion cyane kandi kaba nanone motivation ku bahanzi muhanzi yarakoraga cyane kugira ngo mumanike iyo baga bakoze cyane narakumanikaga ntago nagucaga amafaranga abenshi babazi ko bigize ari uguca amafaranga n'iki byose ngo harabiyo nabo nacaga amafaranga babaga bayafite babaga batayafite kandi nanone sinamugoraga ariko nukuvuga ngo byabaga birimo ama party byabaga twabaga hamwe aho twise za Nyarutarama aho twise za Kicukiro aho twise za mbese byabaga bitandukanye mbese Yabanzi rero mwitegure ibanza mugiye kugera ku bimwe mukora amakofi ibanza bigiye kugera kugaruka kwa DJ Bob Bob ugereranyije ubu ngubu abahanzi bariho ubu ngubu n'abahanzi bari bariho muri kiriya gihe cyanyu ubona itandukaniro riri hehe tala zabo ari abo kiriya gihe n'abubu n'abahe bafite tala kurusha abantu abanzi bakiragiye naga kanini baba bari bafite tara abanzi bakiragiye bari bafite ubushake barabikundaga kobera ko nta kintu na kimwe cyari kiyo gifasha umuziki usibye wenda nta kigano cyabaga kuri televiziyo usibye kigano nayo mfite iki ishusho ku muziki nyarwanda cyo kigano cyonyine cyari gihari cyakoraga ibijyanye n'umuziki nta bitaramo byakundaga kubaho bizwi byishyura amafaranga menshi nta zagumaguma zabagaho nazi bino byose uri kubona nta byabagaho no kuvuga ngo abantu bakoraga umuziki icyo gihe bawukoraga bawukunze bitandukanye n'abubu ngubu bawukora atagitinga ikintu runaka avuga ndashaka kujya muri iki ngiki ndashaka kuzakora muri biriya gutya na gutya no kuvuga ngo rero ibyo uyu munsi ubu munsi cyakoze uyu munsi arabana bafite amatara arabana bari kuza batoya bafite amatara abana bakivumbi abapeti benshi arabapeti benshi bari kuzamuka bagiye bafite amatalenti kabisa benshi bafite amatalenti ubu arabana bafite ubu ngubu haje n'ishuri ishuri ryarongi ryabagoyego ariko ubu ngubu nibwo ribarishyizemo ingufu n'abahanzi batangiye kujyayo bamwe banasubirayo bahangaga benshi basubirayo ariko ni ukuvuga ngo ubu ngubu nta ubu ngubu hari abana benshi bafite amatara kiragiye yega abantu baga bafite amatara benshi babaga bavuye no mu makorali bavuye mu bindi bintu runaka n'iki byose ariko ubu ngubu nibwo hari tara cyane kiragiye barabikundaga kandi nanone umuziki wa kiragiye ntabwo wavugaga neza nk'umuziki w'uyu munsi ntabwo materiel zari zirabaho hakoreshwaga za Fruit Loops urabizi hakoreshwaga za Windows kane ishi byose ariko ubu ngubu studio yose bifite Mac bose barakoresha ama Logic ni ukuvuga ngo rero ibintu byateye imbere ubu ngubu ubu ni igihe cyiza cyo gukora ubundi se ikiganiro ishusho ku muziki nyarwanda cyarangiye gute Bob ikiganishije ku muziki nyarwanda ni ukuvuga ngo amateleviziyo mese amaze kuza haje ibiganiro bikora showbiz maze amaze kuziganira gukora showbiz hari ibiganiro byinshi n'iki byose ngenda parika ku giti cyanjye nge naraparitse rwose ku giti cyanjye ndavuga ati oya nta mpamvu yo kwirirwa ngaragara kuri televiziyo gusa nta nyungu n'iki byose cya kiganiro ngenda gikoraga ku buntu ntago televiziyo Rwanda banyishyuraga nagikoraga mu rwego rwo kugira ngo mfashe abahanzi kuzamuka vuba vuba kugira ngo twihutishe ibintu byacu bizamuke vuba vuba nitugira ahantu tugera ngira chance bicamo noneho njye njya kuvayo nuko nari mbonye aje andi mateleviziyo aje ibindi biganiro avuga ati reka nabo bakore ndebe njye mfite ibyo nakoze mfite ibyo naharuye mfite ibyo dufite ibintu twagiye dukora n'iki byose ya ndavuga ati reka ndebe iki byose ndaparika ndabyo kwa ko nubundi urabyuva sinishyurwaga none hari haje ibigano none banishyura n'iki byose hari nabenshi bagiye bambwira ati ngino dukorane ngino dukorane ahubwo ati nzaza gutyo nyine kwa ko nta kintu byari bitwaye kuba naba ndi gukora cyangwa ntari gukora mbona kuba nabambyihoreye nkareka n'abandi bana batoya bafite amaraso ashyushye baje bakore mana nta kibazo bitwaye kuki utahisemo ahubwo gufata ikiganiro ngo ukivugurure neza cyangwa ukigire ugishyire kuri standard igezweho nk'ibyo bindi byari bije ahubwo ugahitamo kubivamo ubwo wenda niba warabonye ko abari baje bazanye umuvuduko mwinshi kurusha imbaraga we wari ufite oya ntabwo ari cyo kibazo nakubwiye ngo cya mbere cyo sinahembwaga naga ikiganiro nahembwaga kandi urebye ukuntu twakoraga ikiganiro twaravuguraga ikiganiro cyacu gitandukanye n'ibiganiro bicaho uyu munsi sinzi niba urabona ikiganiro gicuranga indirimbo z'abadiaspora gusa urumva ugafata isaha uri gucuranga indirimbo z'abadiaspora
ugafata isaha uri gucuranga indirimbo za gospel kuri televiziyo y'igihugu ugafata indi isaha uri gucuranga hip hop n'ahantu uzabibona n'ahantu uzabibona ugafata isaha uri gucuranga R&B umva ko n'utuntu dushyashya twagendaga tuzana tukagenda tujya gusura abahanzi ahantu bari mu bikorwa byabo aho bifuza gukorera n'iki byose urumva twaravuguraga ariko gusa tungiye naravuze ati reka mbe mparitse nduhuke n'abandi bakore navuze ati mbubakiye kaburimbo bashyiriyeho ibyuma by'amatara nabo bashyiremo amatara aho bashyiriyeho amatara nabo haruye mbashyiramo kaburimbo n'abagenzi banjye n'iki byose nabo bashyiriyeho amatara ari kugeza n'umubona amatara atarajyamo nacyo kizamfasha kujya kugaruka zagaruka kubafasha gushyiraho amatara kugira ngo ibintu bigende neza babyubake ntabwo bari kubinoza ntabwo bari kubinoza nk'uko bashaka hanyuma buri bari abahanzi bose bagiye ufasha abenshi wenda reka tugaruke kuri bariya bagiye hanze ubu mujya muvugana mukaba mwapanga proje mukaba mwasabana nk'uko byahoze mbere ya turavugana cyane Ben turavugana cyane ariko cyane we ni umuntu wanjye dufite na proje muri no minsi ngira ngo urabibona ko hano tuvugana umuntu wanjye cyane niwe tuvugana cyane mfite n'undi muhungu wa mugongeza witwa UP yitwa Ndoye Papias turakorana dufitanye na team ariyo yibona bya Royalty bingi ya ni Royalty Records Royalty Records rero ni team yacu dufite uburyo dufasha abahanzi dufite uburyo dukora ibintu bijyanye na filime n'ibintu bya music na hano turakorana n'iki byose ariko ntago turabishyira ku mugaragaro cyane tuzabishyira ku mugaragaro ariko turakora cyane dukorera abantu ibintu by'amafilimi ibintu by'amavideo dufite team hano ntago ari mu Rwanda ari UK ariko turakora cyane gerageza gukora undercover ntago tubigaragaza cyane ariko nanone turashaka kubigaragaza bikajya ku mugaragaro abantu bakabona ibikorwa bakabona amavideo turi gukora nk'amavideo menshi hari aba diaspora benshi tuba turi gukorana benshi nk'ubu hari abo turi gukorana muri weekend ubu ngubu ni ukuvuga ngo ubu turi gutegura ibikorwa byinshi ku buryo mu minsi iri imbere niyo nta kintu gihindutse ku buryo tuziyereka abantu tugashyira amatara muri Amazon ni ukuvuga ngo nk'iyingiyi urayibona iyi ni intuze ni Royalty ni team Royalty iyi ni shooting y'umusore w'umutaliyani witwa Kiko Kiko ni umutaliyani n'umustari cyane hari igihe no kuri YouTube ukamusaca ngamubonaho nawe yariyoherejwe na Royalty turi kumufasha kubera ko yatangiye umuziki akomoka muri Congo ariko aba mutaliyani ariko nibwo bwa mbere yageze muri Afurika akomoka ku mukongomani n'umutaliyani nibwo bwa mbere yageze muri Afurika yoherezwa na Royalty Record araza turamufasha tumujyana mu misozi yo mu Rwanda yarahakunze cyane arafotora n'iki byose tumukorera amashooting deja muri weekend ubu yazamutse hanyuma Bob umusore mwakoranaga ku ishoko mu Kinyarwanda twa DJK ubu yabaye mu papa DJK yabaye mu papa ariko DJK ni umudj DJK ni DJ mukuru wa hariya Kibagabaga bayitanga iki kuri Pilipili niwe DJ mukuru wa Pilipili yabaye mu papa ngira ngo yakoze mariage ni umunyamerika urabyumva wowe ni ryari mariage njyewe nanjye ni vuba cyane gusa nimushake muyashyire hafi kabisa kubera ko nzababwira tu ibyange urabizi ukuntu mbikora uyu mwaka warangiye deja gusa ni vuba gusa nta wamenya umunsi n'isaha n'iki byose gusa nta ni vuba tu ibintu byose ni umurongo kandi ibintu byose ni igihe kandi ibintu byose ni ubushobozi ni ukuvuga ngo rero ubushobozi nibukomeza kuboneka bukagera aho twumva dukeneye tuzabereka umugeni Sheri ntabwo njya muvuga muri televiziyo urabizi aho kugira ngo muvuge ndamuzana ngo ativugire wenyine ngomba kuzagaruka naje ariko nkaba namutelefoninye kuko wenda akenshi ntabwo aba ari mu Rwanda wenda nkaba namubajije tese njya muri interview nze kuza kukugira icyo nkuvugaho ariko nta kintu namubajije rero ntabwo wapfa ashobora kugira gutya akabibona nko kuri YouTube bikaba ibibazo cyane nimukora ubukwe n'ubundi ko tuzaza gufotora
mukora ubukwe rero ubu n'ubundi ubukwe tuzabukora igihe tutanabukorera no mu Rwanda ariko tuzabukora bisa nkaho ufite gahunda yo kuducika nawe nta gahunda afite nta gahunda afite yo kuva mu Rwanda rwose vuba gusa ndagenda ndazerera cyane ndatembera nkajya kureba ebana aho ukunda abandi ukuntu bimeze ngenda za Tanzania za Uganda za Zambia za Kenya za yose ndatembera cyane ariko nago nta gahunda afite ngiye kuvuga ngo mvuye mu Rwanda gutya na gutya nge nzagenda nyanze nzambona ko ibyo twarwaniye twatangije turwanira hari aho byageze aho nzi ya vacances nange mvuge ati ndagiye kuwenda kurimbe namara nk'igihe kinini nk'umwaka duri ko nashobora kurenzaho n'abandi hose ya ni wowe watangije nimba ntibeshye ni wowe watangije ibintu byo kubaninga aba ba DJ bakorera kuri street urumwe mu bantu babikoze bambere mu Rwanda reka mbivuge gutyo ubu ngubu ubona bigeze hehe ibintu watangije ubona bigeze hehe ubona bifasha iki ababikora byahinduye iki byongeye ya narabitangije twari urugamba nanone rundi rukomeye kubera ko naga abantu bari bazi ko bishoboka ko umuntu ashobora gushyira indirimbo kuri CD umuntu akazuma bari bazi ko CD zikorerwa nko mu nganda n'ikiduye ko zazaga zinafuye habaga ama original ni ibintu ngiye kundi nakundaga gusoma cyane yangiza kwiga secondaire nagize amahirwe ngo njya gukomeza muri KIST ariko KIST sinakomeza mu mwaka wa kabiri mfashe ayo mafaranga yose njya kuyashakamo imashini numva no kubyiga nagiye kubyiga igihe bugani ntago ari kure ndakina ndabyiga ndabimenya nibwo nazaga hano nabwo ndabitangiza hano kuko namaze kubona ko ari ibintu bigezweho nakundaga internet cyane ntago ngenge mbona afite internet n'ubuzima bwanjye igihe cyose mfite internet nkajya ndeba rero nkareba ubundi mba ibintu bigezweho ndabira nk'iyo mbonye ikintu ahantu hamwe nkabona mu kindi gihugu kirahari nkabona mu kindi gihugu cyangwa nkabona nk'umuntu umwe kuri Instagram yagipostinze n'undi gutyo batandukanye ndamuga kino kintu nkagikoraho ubushakashatsi niko nibyo byo kubaninga nabikojeho ubushakashatsi mbona ni ikintu cyiza n'abantu bakishimira ndagenda ndabyiga ndaza mbyigisha abandi hano benshi mbyigisha abana amashini babizi imashini kwinjira mu Rwanda muzehe yaramaze kuzikomorera nta mashini yishyura umusoro kugeza n'uyu munsi nta computer inzira mu Rwanda yishyuza umusoro amakampani menshi amambasade menshi buri mwaka basohora amamashini nabwo ati amamashini niba asohoka nanajya uhakigisha abana kuki nakigisha abana bino bintu nabo babikore bifashe byambyigisha abana barabikora hazamo ikibazo cy'abahanzi none kubona ko turi kuba pirata none turabegera tubirika ko tubye tubikora ari promotion tutaragira igihe cyo kuvuga ngo hari ibintu ikintu cyatari kivamo ibibazo birakomeza gutyo nibwo CID yaje kudufata uri ishyirahamwe tujya kurikora twagiriwemo inama n'umuyobozi mukuru wa CID yaramamagaye njya kumwitaba ndagenda arambwira ati sasa ibintu muri gukora ntago aribyo nagiye mfite ubwoba ariko naragiye ndijyana tu ndamureba arambwira ibintu turi gukora ntago biri ari byo mwishyire hamwe aho kugira ngo umuhanzi ajye aza kuturegera n'undi aze kuturegera ahubwo bajye baza bari gushyira hamwe twe dutubaze ishyira hamwe bimeze bite nibwo rero twishyiraga hamwe mfatanyije cyane cyane na keke buriya yagize bigizemo uruhare cyane kubera ko ke hani ninjye barebaga cyane kubera ko ari njye wabikoraga cyane ariko ke twarakoranaga none tunabana ikindi kirenzeho none akajya ambwira buri munsi bobu bite twakuzikira dukurikira mwe twe tuve mu bintu byo kwirirwa bazajya birirwa baza nk'ubaje kudushaka baje kuduhiga ngo tugira turirwa twirya ariko dufite ishyirahamwe bajya kwishyirahamwe ntabwo baza kutuza ibintu ke ariko mwasanga ari byo nibyo twabikoraga dufata abana turabigisha mu gihugu hose tukajya twigisha abana ahantu hose abana barabimenya barabikora bamwe birabatunga abandi bararongora bigira bate ariko tuza kugira ikibazo cy'abantu bagendaga baza batuvangira n'ubu bagihari ari amakampani aza akareba ibintu byakabona ni ibintu birimo amafaranga by'ukuri n'amafaranga azamo abonetse niyo ashaka n'ibyo bakora niyo yishyura ibyo bakora hanyuma rero bakaza ngo baje gukora nk'ibyacu bagatangira kutudindiza ubundi twagiye dusubira inyuma kubera amakampani yagiye aza akaza ashaka gukora nk'ibyo dukora ahubwo akaza aturwanya ngo ntago tubikora neza ntago tugera gute abenshi tukanabazana tugakorana kugira ngo tubereke yuko twe nta kibazo dufite tukabaha amafaranga gutyo n'iki byose birakoma ariko hari aho byagejeje abantu benshi hari abana benshi bagiye bashaka hari abagiye bubaka narabatunze ngo n'ubu ngubu bitunze abantu benshi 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 muri kino gihugu ya icyo kiranshimisha ko hari ahantu bimaze kugeza ababikora akaba hari ahantu byagejeje bamwe mu bahanzi bamwe baratumbagiye bageze kuri nivo nziza ku rwego rwiza
abandi wenda bagiye basubira inyuma abandi bamwe babivamo abandi bagenda bavuka iki kiranshimisha kuba hari ikintu byagejeje nibura umuziki wo mu Rwanda music industry cyangwa game y'umuziki mu Rwanda yarahindutse showbiz yarahindutse hasigaye ari ibitaramo byinshi haje amarushanwa menshi akomeye niki mu byukuri ntabwo ubigaragaramo wowe kandi uri mu bantu bagize uruhare rukomeye kugira ngo umuziki ugere wenda aho ugeze uyu munsi ubigaragaramo nawe uje bisanzwe swatiwi waje kureba concert bisanzwe wazanye n'abashuti wasohotse bisanzwe kandi wenda wagakwiye kuba hari umusanzu runaka uri gutanga yaba mu bitekerezo cyangwa muri organization bitewe n'ubunararibonye wagize muri iyi showbiz buriya wowe ubifata ute ntabwo ubona ariko ari nko kwirengagiza kandi ufite ikintu kinini wakoze no kuvuga ngo iyo banumiye nka bubu akenshi akunda kunumira bubu n'umuntu dukorana buri gihe n'umuntu bigiye cyose utuntu twose twiyasohoye twose aranyereka iki byose n'ubu hari utuntu yari arimo akora tujyanye na iki gitaramo ari gutegura ejo bundi kizaba kutariki zingahe Chumunazirinuko ya ngira ngo urabibona hano urabona ko utuntu twose aratunyohereza ama update yose arayama nanjye nka mu post ngira nkagira gute invitation akama nkajya mu bitaramo gutyo mbese urebye ni nk'umwanzuro ngiye nafashe naye nanze gukomeza kubijyamo cyane wenda nta n'inyungu nini cyane mbifitemo ariko urebye ndateganya kubigarukamo nakubwiye ngo mfite team turi gukorana ya Royal lifestyle no kuvuga ngo mu minsi iri imbere muzambona nzagaruka kuko abantu benshi barabyifuje bambwira yuko babishaka yuko nagenda nkana kuko najyaga nkereya n'utuntu dushyashya bari najyaga nkereya utuntu dushyashya ibyo ntabwo byagiye ndagerageza nanjye mbirimo no kuvuga ngo wenda nakabigaragayemo akenshi bitaramo byinshi ibiri ngombwa byo mbona ari ngombwa njyayo wenda byangombwa nkaba mfite invitation cyana pe naguze ticket nta kibazo nkagenda nkicara hariya mu bantu nk'ibisanzwe nkareba igitaramo narangiza nkagenda ariko ntago bikinshishikaza cyane kubera ko ibyiza byinshi byo nashakaga inzozi zanjye urebye mbese nka 80% nagenze igeraho ndavuga nti ibisigaye buriya reka tubigenere igihe DJ Bob ejo bundi Emi ari mu Rwanda mwarabonanye ntago turabonana nago uramuvugisha cyangwa ni utarakuvugisha anyandikira kuri WhatsApp ariko ntago turavugana ya Kavuyo zawe mwarabonanye Kavuyo ndumva twagombaga kubonana ariko ngira ibintu byinshi nari ndimo nitwabonana ariko Ben na Medio Ben yaje ntago Ben turabonana cyane Ben ni umushuti wanjye cyane Ben tumeze yaba ari mu Rwanda yaba ari muri Amerika tumeze nk'abantu bari kumwe tuganira isaha ku yindi mota kundi Ben aribuka cyane Ben ntago ajya yibagirwa ahantu yaciye ntago Ben atandukanye n'abandi bose ubwo nuvuga ko abo bandi wenda bo basa nk'abibagiwe abandi bo sinzi wenda ari igihe kizagera n'icyo wese akavuga ati nageza gutya na gutya nabaye ku kibanza hariya gutya na gutya n'iki byose yari igihe wenda bazajya ntago nabarenganya wenda kubera ko nabo benshi baba bagishakisha n'iki byose ntago nabarenganya w'isaha n'isaha wenda igihe kizagera nk'uko wenda Ben nk'uko nawe yagira gutya na gutya akambwira ati bubu gutya na gutya meze gutya na gutya ko igihe bizamera gutya na gutya neza ntago nawe ndenganya kubera ko buriya bano bahanzi ba kera bano bakomeye benshi baranavunitse ntago ari nk'abubu ngubu abuba benshi bafite abantu bafasha bafite amaradiyo menshi aho cya gihe twagiraga radiyo nk'ebyiri cyangwa radiyo imwe na televiziyo imwe urumva ari kwihinga ku muntu umwe ahantu hamwe n'iki byose ubu byaroroshye abahanzi ba kera baravunitse cyane buriya ntago ngenjya mbarenganya mvuge ngo gutya na gutya gusa mfite ahantu hamwe mbarenganyiriza gusa ariko daho ubundi kuvuga ngo ibyo ngo banyuwagiwe n'iki byose ibyo ngibyo nta kintu bimbwiye wenda nibabona ko hari ikintu twakagombye kugeraho tutagezeho cyari cyo nabafashije n'iki byose bazahindukira bagaruke n'ahantu birajya tu Bob nk'umuntu wanyuze muri uyu muziki wanawugizemo ibihe bikomeye wakoze ibintu bitandukanye n'uwuhe muhanzi kuri ubu ngubu wowe ubona mu Rwanda ukavuga uti uyu nguyu nanjye aranyemeza abubu ngubu bagezweho muri izi generasiyo z'ubu
muri izi generation ziri kuzo generation zino generation ziri kuzo harabana benshi bari kuza bo bitaba Kenisoro bitaba Kivumbi bo bitaba Malone abo bitaba Cassandra harabo bitaba ba France harabana ari inuze nshyashya taranyinshi ziri kuza nyinshi zagiye zica no kunyundo ubona ko ari abana ni babona abantu babafasha nta kindi bakavuga ati tubafashije ba voice bafite amatalent ari umwe nabonye turi mu bintu by'amawadi hano muri Serena numva kabisa banumva ndamwishimiye cyane nago tuziranye abapeti benshi bari kuza benshi nago mbazi mbabona gutyo gusa arabo tuvugana kuri WhatsApp n'iki byose ariko ari amatara menshi hano akazi arenza y'igihe cyacu bano banzi benshi bagiye baza benshi nago bari babizi gusa bagiye babimenya uko iminsi yagiye ihinduka abije nago ari babizi pe suko kubeshye aririmbaga nk'aririmba amasiro ubu ngubu barimbaga kera bikanira ariko urumva ko bamaze kugira amajwi mazima maze kubimenya ariko ubu ngubu abana barinjira amazi ikintu ashaka azi n'ikintu abanyarwanda bashaka ubu hasigaye imana nyinshi ari izbyano bibisupusupu reba nk'uyu musaza uriya musaza afite tara ya danje sinzi ko nabikubwira kabisa kandi wumva yuko n'ibintu bye arabyitondera kubera abantu timu bari kumwe kwa kungu kanini ikintu nanone gihari ubukira kitabagaho kera nta timu yabagaho kera bahabaga ibintu bitakwipapuka ni mama none abenshi ngiye ari n'ijya bo nafashaga nk'abantu nkaba ndi nka manager nka Nasoni nka manager nka Rider nka manager nka RG nka manager iki byose mbafasha umeze nka manager abo mbafashiriza icyarimwe urumva ari benshi kubera ko urumva ntabandi bantu babaga bari iki byose urumva nk'abikorera rimwe ndumwe ariko uru ngubu ugomba gukora umuziki niko ufite team igomba kugufasha udafite team kuri kino gihe nta hantu ugera kera abagaho radiyo imwe ukifasha ukajyayo radiyo ukavuga ku yindi ukajya ku yindi ariko kuri ubu ngubu ujya kuri radiyo imwe ukohereza umuntu ku yindi ukohereza undi ku yindi televiziyo gutyo urumva ni team kuri ubu ngubu gukora ni team kugira ngo ukore uri umuntu umwe ubashe kugera aho ubasha kugera biragoye cyane gusoza rero ikiganiro twagiranye na DJ Bob turagira ngo tubwire cyangwa ugire ubutumwa ugenera abakunze DJ Bob abakunzi ba DJ Bob bamumenye muri bya bihe abo wafashije muri industry muri showbiz ni nuwe ubutumwa wabagenera ndetse unababwira uburyo ugiye kugaruka bagutegereze ryari ya ubutumwa n'abantu uko nabasaba ko nkunda umuziki nyarwanda kandi nifuza ko hari aho wagera kandi nkifuza yuko nabo bakomeza kuwushyigikira ikindi nkifuza nanone ko niba na leta igikurikira bino bintu yafasha umuziki nk'uko ifasha ibindi bintu byose nk'uko nabonye biri kuza amasara ari kubakwa n'ibiki byose ariko bashyiremo n'izindi imbaraga zikenewe kugira ngo umuziki nawo ube ikintu kimwe buriya ubuhanzi nta kintu kimwe gikorwa kitarimo ubuhanzi yaba twapfushije abarimo umuhanzi yaba twishimye abarimo umuhanzi yaba twabaye ari mu mahanga ibintu byose ni umuhanzi bahari ni ukuvuga ngo na leta nibona icyo kintu ikabona yuko ari ikintu yagashyizemo ingufu dore ko cyane cyane no mu bindi bihugu bindi umuziki uba ufashe hari n'ikintu ufasha muri plane za leta nayo nibona ko icyo kintu kigize bizafasha umuziki kuzamuka ikindi nkaba nabwira abahanzi gufatanya bafatanye bareke ibintu by'amashyari bazamurane nk'uko abandi baza babigenza bazamura impano ziri hasi zibizi cyane hari abana b'abakobwa benshi babizi ariko baba barabuze inzira kubera ibibazo bagenda bahura nabyo n'iki byose barahari benshi bafite tara kabisa icyo nabwira abakunzi bangira nabwira ati ngewe ndaje mu minsi mike yawe hari ibyo nari mugiyemo n'iki byose karimo karasozwa ariko ndaje wana nshobora kuzaza naririmba n'igisupu yararirimbye kandi arafata ndaje mbakubitira ibibanza mbagere gute mbazane ewana zimwe za kera izo bari bazi ndaje ndabibakorera kabisa indirimbo za bari abahanzi ba kera ko harimo inyinshi tutabona kuri YouTube ubu waba ukizifite iki gisubizo ngewe ndabika ngengera noneho tara yo kubika basi kugira ngo byumve neza uvuga ngo niho hari umuntu wampaye CD y'indirimbo imwe ayimbajije kano kanya nayimuha kandi ikindi ngira indirimbo zose ndazigize indirimbo zaba zandi zose kuko ko nagakora kuri televiziyo ngiye mfite ikiganiro ngenyine bose banzaniraga ama DVD yabo tugasezerana kuya promotinga nkabikora niho twese promotinga ubu ndapromotinga inyungu yanjye ni ukubika cya kindi uvuga ngo nagiye mbibika ugikeneye akaza akambwira uburyo agikeneyemo n'iki byose ndakimuha
ndakimuhamagara ati genda jyandika.